abana b'abakobwa batwite inda z'abapasiteri hano hanze ngo muri abahanuzi ngo ni mwebwe ngo musige abantu amavuta gatoya kuri Bishop Rugagi iyo akozwe inkuru nk'iyi n'umunyamakuru ukomeye abamuzi baramuzi nyuma na saa 48 Gasibwa yongwa aravuga ngo ngende amaturo ntunzwe n'amaturo kuri uyu munsi bamutaye mu mvuto yabuze n'amafaranga yo kwishyura umwavoka mwabapasiteri mwebwe mu bihe bya nyuma ubwo bwesikoro bwanyu mujye mubujyana ku ruhande ndabakatiye n'izisa abantu munkurikiranye hano kuri Oasis Yes, reka nongere mbaye ikaze mbashimire ni ibisanzwe hano kuri Oasis TV 1 tuba turi kumwe n'umutasi Skytu mumaze kutumenyera no kutwakira dutangira rero dushima turashima abari mu muryango mugari wacu turashima aba diaspora batandukanye abanyarwanda abumva ururimi rw'ikinyarwanda bari muri East Africa abakomeje kuduha comment umunsi ku munsi bashima ibyo dukora bashima uruhande tuba turiho kuko hari auditorio line yacu dukoreramo kugira ngo tugende dutanga imicyo ku bintu bitandukanye ndetse tuzane n'aya makuru ari mu mageto ari inyuma mu bikari abatagaragaye ahubwo Skytu kuburambe ku makonexion afite muri iyi showbiz akagenda agira ibintu bimwe na bimwe agenda atanga umucyo niwe tugarukanye rero Kigali twamaze kwinjira muri festive season ni gihe n'ubundi haba hari n'imvura yiganje cyane kirere cyiza amahumbezi natwe tukaba twicariye Serenity Park tuganira ndetse banatwakira neza Skytu umeze utere katutangire tukwakira ndetse usuza abakunzi bacu umunsi ku munsi ndashima Imana shima Imana kabisa n'abantu bose muri rusange bana turi mu bihe bya winter kabisa bimeze nabi ariko nyine ibihe tuba tugomba kubyakira tukanabigendamo neza cyane bana njye ndashima Imana kabisa urebye ndashima Imana ni fresh and clean nta kibazo ndarya nkanywa umuryango kamera neza ubuzima bugenda bukomeza kuzamuka abakunzi ba Oasis bakomeza kugenda bakanda abasabu bazamuka cyumwe buri muntu wese muri rusange ukomeza kugenda dusupportinga nkomeza gushimira n'abantu bakomeza kugenda banyandikira message zigiye zitandukanye bamba ibitekerezo muri rusange bigiye usanga ari iby'ingirakamaro mana urebye tu ntari witeka arimo aragenda akora ibintu byose tu ari kugenda bishyira mu nzira nziza ari abantu gato ya comment y'ikiganiro twakoze ubushize abantu babe influencer batandukanye bagiye bapostinga Skytu inyuma y'ikiganiro wakoze ukora kuri fata ku mavuta wamaze kugaragaza kubogama cyane yuje utanga umucyo cyangwa se umwempoza abantu benshi abayatsikamiye hari ukuntu bagiye bagupostinga babyishimira bavuga ngo kosora ongera wicaza abantu wige hashtag yawe maze kugoyinga viral hano mu gihugu ni byiza ariko njyewe abo bantu ndanabashimira cyane nanjye nabonye abantu bagiye bampostinga ama message bambwira Skytu wakoze bro ibintu wavuze ni sawa ariko ibintu navuze nibyo n'ubu nabisubiramo bro fata ku mavuta kuvuga ngo ngabantu ngo bagiye ngo kwa Sabe ngo bagiye ngo kwa kuri channel za YouTube bro njyewe nta munyamakuru n'uyu n'umwe wo muri iki gihugu tutigeze dukorana yego sabavuga murungi sabavuga sabe twakoranye ibiganiro n'ujya ku Isimbi TV ukandikamo Skytu urasanga ibiganiro birenga 10-15 nakoranye na sabe n'ujya kuri The Choice urasanga ibiganiro nakoze ari ibiganiro birenga 200 n'ujya kuri Yago TV so urasanga ibiganiro nakoze kuri Yago birenga 300 koraho na Befu n'ujya kuri za Big Town TV urasanga narakoze ibiganiro bigera muri 400 Nujya kuri Afrimax urasanga amafite ibiganiro nanjye ntazi umubare. Nujya 3D. Nujya kuri 3D urasanga amafite ibiganiro bigera mu ijana na. Ibyo twabiciyemo sibyo. Ubwo rero njyewe iyo experience yo kuvuga ngo gusesengura ni ibintu natangiye gukora mbere abanyarwanda nagemba ibiganiro still na n'ubu ndacyabibaha. Nta gucika intege. Gusa muri uyu mwaka cyangwa se muri iki gihe ndi kuri Oasis ndashaka kubakubita ikosora abantu nkabereka nkabagarura mu buryo bwa showbiz abantu bari baranze kongera kureba YouTube abantu muri kiriya gihe nari maze igihe nakora ibiganiro nakora zibura nshwi mana nari maze igihe ngenda mpura n'abantu bambwira Skytu bimeze bite mbabwira ati ngiye ndi gukora kuri album yanjye ndi bize mu muziki benshi bashaka kugwa akazi bashaka kuma akazi nabwira njyewe ntabwo ndajya mu buryo ntabwo ndabona ntabwo ndajya muri mudu yo gusubira mu kazi mureke abahungu banjye cyangwa se ba grand frere nabo mbaho umwanya babanze bakore kuko ikibuga nari maze igihe nakihaye ndi njyenyine kandi njyewe urabizi sinkunda kurya njyenyine nkunda gusangira n'abantu
Nyamara ntitubitindemo nari ntangiye mvuga ku ma comment twagiye tubona abantu benshi bagiye bagushimira ariko biganje ngo muri team biri kopoza ibintu byafata ku mavuta bamaze guheza ibyo tubyihorere ariko turabashimira abo bose bagenda baduha ibitekerezo batangiye no kugenda badusaba inkuru zimwe na zimwe tugenda tuvugaho batagiye bafite amakuru ahagije ni ibintu byiza turi kubashimira reka dutangire rero uyu munsi ni nabonye wanze akantu ko kunywa hano kuri Serenity ni winter mama dobo yakwakirira guhaye ibyayi avuye mu rugo nkwe icyayi mani ndumva nta bintu by'ibiyoga nshaka SS kayita mbere yuko twinjira mu makuru uyu munsi wanyemereye nka kwakira ka energy kugira ngo n'ubundi tugomeze twigomere muri ibyo bihe n'ubundi twinjire mu makuru uyu munsi ndashaka ko tuganira ku bakozi b'Imana na uzikina giye kuma nagenda nsukire ka kanuze mu kirahuri agaki ka Bavaria Bavaria okay bari kubyumva rero reka rero twumuse mbira uri umbebe ameka Bavaria mu kirahuri yabyumvise nago nchaka ibintu bigize tu sky tunyamerera twinjire rero twagiye tubona makuru atandukanye ari kuvugwa mu bakozi b'Imana hano hanze depuis yenda hano byakomereye no guturuka ku rupfu rwa Pastor Théogène Imana imuhiruhuko ridashira kuva icyo gihe twagiye twumva amakuru menshi yavuzwe muri ADPR mu bakozi b'Imana ariko by'umwihariko hazi ikintu kitwa ubuhanuzi bwinshi bugenda buvugwa bwiganje muri ADPR ubuhanuzi uyahanuye ibiku Rwanda uyahanuye ibintu ku gihugu bikavaho tuza kongera tubona ikibazo cyagaragaye cy'ubutinganyi muri ADPR ndetse amadarapa arazamurwa inkuru z'ibinkuru ntago ari ibyo ngarutsemo kuko abakozi b'Imana batangiye kugenda bajya muri gereza ejo bundi twabonaga Apostle Yongwe abantu benshi batangiye kugenda bataginga ngo witwa ngo Pastor Claude ngo nawe ngo ni ugomba gukurikira ariko saho nshaka ko dutinda inkuru nteye ubwoba hari umunyamakuru ukomeye cyane wamaze kwigaragaza mu kijyanye na politike abakurikirana YouTube cyane baranyumva kuko ni channel yitwa Telefix umukozi wayo yikoraho bamwita Chris Kami muramuzi ajya akora ama operation menshi atandukanye nyuma yaho rero aviriye kuri Telefix TV yaje kwerekeza kuri TV yitwa Kami TV show ndetse amaze nk'ibyumweru bibiri akora yatangiye arekurimiriro ku ntangiriro z'uwitwa Kazungu muramuzi rwose yakoze amahano sinshaka kumugarukaho atangira kugenda abanyarwanda bamukunda ejo bundi nibwo yakoze operation kuri Bishop Rugagi uyu mu Bishop muramuzi yabaye umuntu mugari hano mu gihugu yashinze itorero rikomeye Redeemed Church yagiye aha abantu amazi y'umugisha bakizaga andi amajerekani agategerwa indege yagiye akora deliverance ariko yabaye akamara amazi ubwo yashingaga televiziyo yitwa TV7 ndetse agenda yakirwa neza n'abanyarwanda akora ibitangaza aza kuva mu Rwanda yerekeza mu gihugu cya Tanzania akora ibidasanzwe ndetse byavugaga yuko yavuye muri iki gihugu cy'u Rwanda bitameze neza umwuka utari mwiza aza kuva muri Tanzania yerekeza muri Canada mu byumweru bibiri bishize avuye mu Rwanda nyuma y'umwaka warengaga yari yarayivuyemo muri iki gihugu agarutse mu Rwanda rero akoze muvomazi tandukanye arongera asubiyeyo nibwo uyu munyamakuru Chris Kami yakoze operation yavuga ukuntu Rugagi agomba gutabwa muri yombi ndetse amakuru yafite y'ubwino ndetse ubwo yakoragwa na operation yavuga ko noneho byarangiye Rugagi kubera ubutekamutwe kubera ni byinshi yavugaga ko yatawe muri yombi ikiganiro kiratumbagira ibihumbi 40 mu munsi umwe aho bukereye mbona yagisibye uyu Rugagi niwe wasigiye TV7 witwa Apostle Yongwe ndetse Apostle Yongwe arangije ahindura izina ibikoresho na location ari imwe ahubwo ahindura izina ayita televiziyo yitwa Apostle TV ariko ibikoresho ari bya bindi bya Bishop Rugagi yakoreshaga muri TV ya TV7 ubwo rero bifitanu bihuriye bwa nyuma na nyuma Mayongwe agiye muri gereza ndetse nyuma yo kujya muri gereza abantu benshi bamuteye amabuye Rugagi nawe akiva mu Rwanda hakozwe operation nk'iyo nyuma y'amasaha 48 Chris Kami arayisibye ku rubuga rwe byanteye ubwoba
nifuza kugusangiza iki kiganiro nifuza ko nk'umuntu w'umutasi umenya makuru ubwino kandi wagiye asengera ahantu hatandukanye wagiye akurikirana aya makuru wagira ikintu bivugaho uheruka gusenga rya risikayitu ibi bintu warabikurikiranye tutarinjira kuri yongwe ufite ahuriye na Bishop Rugagi kuba umunyamakuru ukomeye breaking anizi ya koroperasiyo nyuma y'amasaha 48 akayisiba ninjawuro yashinjaga n'ubundi Bishop Rugagi muri icyo kiganiro ese koko Bishop Rugagi hari icyasha runaka afite ese turabihuza gute na Poso Yongwe uri muri gereza mbere yuko tuvuga ibyaha bitandukanye Poso Yongwe ashinjwa Devu jereka mubwire mwana ibi bintu by'amadini nawe ba pasteri mbifata nko muri bya bihe twajyaga twumva baduhanurira batubwira banzanire karaka bavari kansukire mu kirahuri ibi bintu njye ndi kukubwira cyangwa se ndi kubwira abadukurikiranye muri rusange ndagira ngo mbabwire ngo njyewe ibi bintu nahoze mbivuga ariko ntago nigeze mbitindamo njyewe gusenga kwanjye njyewe ndi umu adventist yego nsenga mu idini rya adventiste y'umunsi wa karindwi urumva nsenga mu itorero ry'abadventiste y'umunsi wa karindwi ariko nkaba n'umukozi w'imana uba aka kanya nituganira ntabwo turaganira nk'umutasi yego turaganira nka bishop njyewe aka kanya ikintu ndi kukubwira nshaka kukubwira first of all aba bapasiteri bose baje ari indamu abapasiteri bose baje ari indamu bakiriyetinga amadini muri rusange agiye atandukanye bagenda bakiriyetinga ibintu nanjye ubwanjye nashobora kwiyumvisha uburyo ibyo bintu bakoragamo bitandukanye ntabwo nshobora kwiyumvisha uburyo ushobora kumbwira ngo umupasiteri runaka urakoze cyane umukozi w'imana runaka ari kuza gutwika ku ma YouTube ari guhanura ibintu bidafite fact yego wowe ubwawe ninza kuvuga kuri yongwe ubwiwe bamukoresha interview avuga ngo arya amaturo y'abagaragaro ku mugaragaro avuga ngo arya amaturo y'abantu iyo point yonyine yavuze ngo arya amaturo y'abantu ari gutuma babantu bakunda kujya mu nsengero bacika intege bavuga ati burya abantu bari kudukoramo business bari kudukoramo akazi abantu bari gushaka kugira ute gupfobya ibintu by'imana nimba koko uri umukozi w'imana ugatinya kugagarana imbere y'imbaga nyamwinshi ukaza online tv ukaza ukavuga ngo urya amaturo y'abantu ni icyo kintu uri kwigisha abantu hagati aho mu bihe bya nyuma baravuze ngo hari abantu uzi b'ibinyoma bazaza bavuga ngo ninjye ubatumye ntimuzabyemere kuko bazaba babashuka yego mu bihe bya nyuma njye impamvu njye mbipfobya biriya bintu byabo njye ntabwo ushobora kumbwira ngo sikayita upfukama ngo nkurambikeho ibiganza wowe urinda umbwira ngo nimpfukame ndambikeho ibiganza ese iyo mana yakuntumyeho njyewe ntabwo nshobora kwicara mu cyumba cyanjye nkapfukama nkasenga imana yanjye ibyo bintu ikabinyibwirira ikamuha umugisha kagurwa rugo kagurwa rubyara imana se koko reka twemere yuko hari abantu imana ituma ikoreramo ese bro wowe ni gute imana ijya gukoreramo ururiya muntu wowe itaza ngo ibikubwire najya numva ingo nyinshi zagiye zisenyuka z'abapasiteri bagiye babwira abantu ngo njyewe ngo imana yambwiye ngo uze kunzanira ituro ry'ishimwe ngo rya miliyoni ngo uze kunzanira ituro ry'ishimwe ry'inzu unzanira ituro ry'ishimwe ry'amamodoka uretse mbabarira gato twagiye twumva ingo zagiye zisenyuka nagiye numva zazirara zishya zigiye zitandukanye mu ngo zitandukanye intambara zitandukanye z'umugore n'umugabo umugore agatinyuka akabwira umugabo ati mugabo wanjye kubera icyo wafashe kiriya kibanza ukagihereza pasiteri ngo imana ya muntu myongo kumugisha imana yari igiye kuma ngo namuhe kiriya kibanza ngo imana ngo irankubira kabiri umugore bakaba bararwanya umugore ati reka ugasanga hajemo ibintu by'intambara hagati yabo intambara za ngo turwane abagore mu ngo ukajya kumva ngo pasiteri ngo yamuhanuriye ngo baryamane ngo kugira abone umugisha ngo zane ngo bagiye mu byumba by'amasengesho
ibyo byumba by'amasengesho mwirirwa muraza mabagore muba muri mu biki mwagiye kubigisha iki kizima wowe uri pasteur muzima nago ndi mu batungi ndagenda amatungi intoki sindi bubavuga amazina ibyo bintu mwagiye mubikorera abana b'abakobwa abana b'abakobwa batwitinda z'abapasteur hano hanze mwirirwa mwebwe muboherereza amafaranga kuri za mobile money yego aba bahanze aba pasteur baba hanze mwirirwa musukisha abana b'abakobwa amafaranga mukabwira ngo mugiye kubahereza ngo za iPhone 14 ngo baze babavuge neza ngo muri abahanuzi ngo ni mwebwe ngo musiga abana amavuta ubwo buhanuzi bwanyu ni ubuhe ngiye ngo se wowe uri umupasteur wuhe wowe uzaza kwigisha uruhe rubyiruko iki utaritse ngo uganirize urubyiruko kumita mu mukangira bishop nukubera ko mwaba batiskite ubutumwa bwiza zatanga ku rubyiruko azaza bigisha ijambo ry'Imana ariko nabakure mu biyo bya bwenge agira undi mujya bakuramo yego nababwiye ko ndi gutegura campaign anti drug ubundi kugenda cyaka connection yaba mu bayobozi mu ba ndi guhera muri ba mudugudu na ba mutekano mu rwego kugira ngo bankorere robbing yo kugira ngo mure n'abayobozi bakuru none ya campaign yange anti drug ngende nganiriza abantu mu buryo bw'ubuhanzi no mu buryo bwo kubahanurira nje sinzaza ngo guhanurire ngo mubwire ngo wowe runaka ngo wowe ngunywa itabi ngo wowe ngunywa inzoga ngo unywa ibiki ntago nje mbayeho mu buryo bwo kuba naza kugucira urubanza ijambo ry'Imana riravuga ngo nunkunda nanjye nzagukunda nubana nanjye nzabana nawe nje mu isengesho ryanjye iyo mbyutse mu gitondo mpagurutse n'urutsi wanjye mu rugo mbwira Imana nkayibwira ati Mana yo mu ijuru ungende imbere nkugende inyuma ibyo wifuza ko bimbaho ari byo bimbaho kuruta uko ibyo njyewe nifuza ungenera ibyiza biguturutseho mwongera nkakunda ijambo ry'Imana riri muri Zaburi n'imbere ya 23 rivuga ngo Mana ndagusabye uzanegurira meza mu maso y'abanzi banjye ntago byoroshye skaito atangira havuga ngo arabahirwa hahirwa abakene mu mitima yabo kuko aribo bazabona ubwami bw'Imana bro njewe ninza kukuganiriza urubyiruko mu buryo bwo kuganiriza ijambo ry'Imana njewe nzaza nkuganiriza mu buryo bwo kuba ushobora kuba wava mu bintu bimeze gutya ukaba wajya mu bindi bintu hari ijambo nkunda kugaruka riba muri Bibiliya nkunda riba muri Zaburi ya 34 umurongo wa mbere rivuga ngo nzahimbaza Uwiteka iminsi yose ishimwe rye rizaba mu kanwa kanjye iteka akoso ni skaito wabaga skaito dani buretse gatoya hakaba ubwo buryo njyewe bwo kuba naganiriza abantu mu buryo bw'Imana yego baravuga ngo vino ni umukobanyi yego siko bigine siko bavuga ariko ngo mwagaki yakubwi inda yawe yagize ute yakunaniye ntaga kakanya nshobora kuza kwigira umwere mu bantu ngo nigira kara akajya he ngo nze ngo ariko ninza kukuganiriza nkukura mu mujyo umwe n'umwe nzaza nkubwira ati ibi nibi mbifite experiences nizi njya kakanya impamvu mvuga ngo ni njyewe akakanya ushobora kuba waza kuzimya icyuho cya Theogene nukubera ko Theogene yabwirizaga urubyiruko ugasanga hari ibiri guhinduka skaito njyewe kakanya turi kumwe kakanya njyewe ubu nshobora kuba naza nkafata urubyiruko nkarubwira ati mureke ibiyobyabwenge kubera ko izo droke nanjye nazikoresheje mu myaka yashize hari n'ibigaragarira abantu mu by'ukuri yego nje ninjya ku muhanda kubwiriza urubyiruko najya muri iyo campaign yanjye anti drug nzifashisha bamwe mu bapasiteri nzi nemera yuko bashobora kuba bamfasha muri ibyo bintu tugaragariza abantu ukuri kuri realiteri njyewe uburyo ngaragara mu maso y'abantu bitandukanye n'uko bamfata hari ijambo umuzungu yavuze ngo physical appearance irashukana don't judge the book with its cover nuko nguko bimeze njyewe ntabwo ndiho kuza gucira umuntu urubanza mu buryo ubu n'ubu oya
njyewe ninze nzaza mubwirize ngukuri mwere ku bwiza bw'Imana mwereke n'urukundo rw'Imana apana ibintu byo kuza gufera abantu ngo njyewe ngo nturire iki nurire iki njyewe nuramukufite ikintu ushaka kuma biguturutse ku mutima uzagikore biguturutse ku mutima ariko njyewe nakikubwiye Skaitu urakoze cyane nari nakomoje kuwitwa Bishop Rugagi nubundi asa nkaho ari umuvisionnaire imbere ya Apostle Yongwe aba bose batangire mu idini rya ADPR ADPR twabonye amabendera y'ubutinganya zamuka ni byinshi byavuzwe gato kuri Bishop Rugagi iyakozwe inkuru nk'iyi n'umunyamakuru ukomeye abamuzi baramuzi nyuma na saa 48 gasibwa bitaniye nuko nubundi n'umundi musireyi runaka ari yakuru wa mukora operasiyo akayigusibisha ku ngufu hoya byumva ute no yego ntago ari icyo kintu kiba cyabayemo habayemo cya kintu bita misunderstanding yego umunyamakuru ashobora kuba yakoze iyo nkuru ariko iyo nkuru atayifitiye fact ubugenza cyaha RIB ikamusaba yuko agikuraho mu rwego rwo kugira ngo akavaringe iki ibyo bintu Ariko kwiteranya gusebanya ntibyemewe icyo kintu uracyemera ko gusebanya bitemewe nimba babasibye icyo kiganiro ni ukuvuga yuko bagisibye kubwa impamvu runaka yuko ibintu yavuze bidafite iki bidafite fact Skaitu hari umucuti wanjye wo mwaposo na aposo mutabazi yamaze kunyandikira muri DM yanjye ndetse nagira ngo mbanze musangize abadukurikiranye ubu butumwa yanyandikiye ndetse yabupostinze no ku mbuga nkoranyambaga agira ati ituro ry'igicaniro riratunga umukozi w'Imana byibuza iminsi ibiri cyangwa itatu abayeho nk'uko ubayeho sigaho ntukanarimuhe ibyo ni ukwisikoroka Imana Yesu Kristo yasize ategetse ngo ubwiriza ubutumwa wese atungwe n'uwo uzabwizereramo kutabikora bikugira inyeshyamba irwanya ubwami nta kabuza ijuru naryo rizakurwanya nk'uko rirwanya n'abandi bagome Apostle Mutabazi Kabarira Maurice ubutumwa w'ubu nari nkomoje kuri Yongwe Yongwe aravuga ngo ngende amaturo ntunzwe n'amaturo Kuri uyu munsi bamutaye mu mvuto yabuze n'amafaranga yo kwishyura umwavoka Apostle Mutabazi Kabarira wahindutse umusesenguzi nawe ari kukubwira uburyo ituro utegetswe kuri uwo mukozi w'Imana iki kintu twatangiye utacyumva Jewe cya 10 ndacemera gica 10 ndacemera kandi cya 10 ngenda nagitanga umwaka iyo ugiye kurangira icya 10 ngenda gitanga nge nemere gufasha imfubyi n'abapfakazi n'abababaye ibyo nibyo bintu nk'umukristo cyangwa se umwemera mana nemerewe gukora icyo cya 10 nemere kugitanga nituro ryishimwe nemere kuba najya mu rusengero ngatanga iryo turo ryishimwe ariko ngamenye ngo iryo turo ryishimwe ngiye gutanga rifite iki rizamarira iki abantu yego ngiye gutanga ituro ryishimwe iryo turo ryanjye nshobora kuritanga mu rwego kugira ngo urwo rusengero rwacu duhuriramo nditange rigira ikintu risupporting urusengero urusengero rukeneye ama microphone rukeneye ama sente rukeneye kuba dusengera ahantu hasa neza ibyo nibyo bintu ngiye nita ngo ishimwe ryanjye naritanga muri uwo mujyo narinze kujya kuvuga ngo ngiye gutanga iryo turo mu buryo bw'iki bw'akavuyo cyane nta mupastor wanjye akagutura nagiye gusiga unaramutse ariko gusengura byemera gusenga ndabyemera ujyayo ndabyemerana na Jesus Christ ubuhanuzi urabyemera ubuhanuzi yego ubuhanuzi ndamwana ashaka kukubwira ngo ibi n'ibi n'ibi wabyumva ukabyemera Imana yakuntumyeho yego ibyo byo uzajye kubyibwira njye ntabwo waza kumbwira ngo Imana yakuntumyeho nanjye ubwanjye napfukama Imana ikambwira ngo bimeze gutya Imana irankunda Imana niyo yashyize ku isi niyi ndinze kugeza izi sambayeho wowe urinda uza kumbwira ngo Imana yambwiye ibi n'ibi bro nyemerera nkotinga ntuzaze kumbwira ibyo bintu ngo Imana yakuntumye njye n'umupasiteri wese n'abasaza babwira gutya muzamenye ko ari abapasiteri bo muri ibi bihe niba abapasiteri bo muri ibi bihe babesikoro baza kubabwira ngo Imana yabatumyeho barashaka kubarira imitungo no kubafata bakajya kubacisha hirya no hino ibyo bintu ntihazagira umuntu ubimbwira mwaba pasiteri mwe bo mu bihe bya nyuma ubwo bwesikoro bwanyu mujye mubujyana ku ruhande ndabakatiye n'izisa abantu munkurikiranye hano kuri Oasis umuntu wese uzaza kukubwira ngo muhibi n'ibi n'ibi Imana yabimugutumyeho uzamenye ko ari bya bindi byavuzwe
Yes, Sky 2. Yemerera mbanze nsoze nkotinga n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda niwe wagiye avuga ngo abakozi b'Imana kuki ngewe itazamwe inyibwirire ko n'ubundi ariyo yampaye ubu butegetsi kuki batuma ngo muze mumbwire ni ibintu nabwo ubona bitagiye byakirwa neza nyine aba bakozi b'Imana ubona ko rwose bakabije nawe wunze muri iryo uravuga ngo ntiwapfa kwemera ibintu bavuga cyane ko Imana twese dukunda kimwe nyemerera nongere nkotinge kuri Pastor Claude uherutse no gukora ubukwe abantu benshi bagiye bamutera amabuye bavuga ngo niwukurikira Apostle Yongwe ndetse n'inyuma yaho ahanuye ngo bamurike duwari ntari bumanuka imageragere ako kanya nyuma y'iminota 30 bagahita bamukatira akamanuka ndetse aza kugayika cyane n'ibi n'abantu bavuga ngo Imana ibabwiye ariko nyuma y'iminota mikeya bagakorwa n'isoni ni byinshi rero turasoje ndagira ngo Sky 2 nyuma yako kanuka reka nkavuge n'inanasoze yego nanasoze itana nigendere abantu natwe tumeze nkaho twavangiwe ni gute nkabaye